Afi ibintu twapfuye ku ruhande rwiwe yitwaza ko ari ukunda umuhanzi. Ubundi nkajya gukora ibiganiro namubwiye nkajya mu movie atabishaka, mbese muri make abashaka ngo ngendere muri uyu murongo paka, kandi mbona hari igihe ureba ikintu ukora n'ahantu ushobora kugera, sibyo? Ntabwo azi gufata umwanzuro. Shafa abashaka aterete abakobwa bose umukobwa wese abonye amuterete. Mwigeze muryamanaho? Ntibirabaho. Imyaka itandatu? Yego. Wabigenje utakoresheje ite? Twegeze kubipfamo. Arabyitwaza ariko ntiyabyerura. Right, ndagusuje cyane mukunzi wa Five Guys TV, nizere kumeze fresh amakuru yanyu. Nge nitwa Junior hano kuri Five Guys TV. Reka mbanze mbasuze kwanza mbifuriza ibihe byiza aho rero hose, nizere kumeze kumera fresh. Ijye usenga nicyo kizagituma buri gihorana amahoro mu gihe n'abandi bayabuze. Aka kanya rero turi kumwe n'umwana w'umukobwa mwiza cyane. Mu by'ukuri iyaba ingoma ya cyami ikibaho, wakaba uri umwe mu bagore b'umwami. Singiye kukubeshya. Akabije. Umwami w'u Rwanda, yaba mu Rwanda twari tukiyobowe cyangwa se hakiri ingoma ya cyami, wakaba uri umwe mu bagore b'umwami, dore ko ngo yagiraga na benshi. Uri mwiza pe. Nari kuba ubucura bw'umugore wiwe. Nyine mu bagore habaho imfura, hakabaho ikiki. Ubu nyine nari kuba ubucura bw'umugore. Abantu bataza kugira ngo wenda ndi gukabya yakabaye wenda subwo nko muri batatu ba mbere uri muri aho, tuvuge nimba afite nk'abagore wenda 20 batatu ba mbere wakaba urimo aho ngaho. Uri mwiza n'ukuri kw'Imana, ariko nimumbwire muri comment uyu mwana murabona ameze tutabeshyanye. Urakabije. So uyu tumuzi nka Kaline cyangwa se Athan, ngira ngo ni Athan gutyo, ni umukinnyi wa filime ndetse akaba n'umuhanzi kazi nyarwanda, wongeraho kazi nabwo ubwo nyarwanda kazi. Yego. Uyu nguyu rero ariko tunamuzi nk'umukunzi wa Shafi, ariko tugiye kuganira noneho kuri Shafi, ariko nta byinshi cyane tugamije no kugira ngo tuganire ku by'urukundo rwe na Shafi. Reka dukoreshe iminota mikeya, aho tumusanze ni kuri shoot aho yari yaje gukina filime. Turavuga tuti uyu mwana w'umukobwa reka tumuvugishe atubwire ku by'urukundo rwe na Shafi. Muri Shafi duhere kugiye mu maranye, mwari mu maranye kuko ubu ngubu amakuru mfite nuko bitameze neza. Shafi twatumara imyaka itandatu. Yego. Utararenga muri itandatu habayemo ibiki biri seriye? Muri itandatu twapanze imishinga myinshi myinshi cyane. Habayemo kwishima, habamo n'akababaro, kuko haje kugeramo hagati turashwana. Turongera turiyunga. Imyaka itandatu amwe mu maproje mwajyaga mupanga wayatubwiyeho? Oya, ibyo byari ibanga, si ngombwa ko bijya hano, gusa twapanze byinshi. Reka duhere kwenda ku gihe mwamenyaniye, ushobora kuvuga uti uburyo mwahuyemo, duhere ku buryo mwahuyemo. Cause ubundi buriya akenshi abastari biragorana kubana nawe, ubundi byagenze mwabanye mute muri iyo myaka? Abana muri iyo myaka yari atari umustari, yari kabere umustari, byahise biba ibintu bindi utamenye ibyo ari byo, ari naho nyine byananiranye turatandukana. Mupfuye iki? Cyabakundana se bapfa ko biba ari byinshi. Watubwiye icyanyu nyine, abakundana tubihore, mwiwe mwapfuye iki? Nyine bajya baca umugani ngo naziba nazidakumanya amahembe. So nyine hajemo utuntu tw'utubazo, n'iki biba ngombwa ko umwaca inzira ye n'undi. Ariko bitavuze ko nyine turabanzi. Oya, uramutse utubwiye icyo mwapfuye aricyo byagutwara, ukavuga uti ibyo byose apfuye ibi agira gutya amfatira hajya ye mufatira ko ubundi hari ibintu tuzi abantu bakunda gupfa. Mwapfuye iki mwebwe? Ni byinshi. Shafi ibintu twapfuye ku ruhande rwiwe yitwaza ko ari ukunda umuhanzi. Ubundi nkajya gukora ibiganiro namubwiye nkajya mu movie atabishaka, mbese muri make abashaka ngo ngendere muri uyu murongo paka, kandi mbona hari igihe ureba ikintu ukora n'ahantu ushobora kugera, sibyo? Nk'umugabo ariko
ugomba nubundi kumva ibyo avuze ubugomba kubyumva ariko nanone ubugomba kureba ejo hazaza kuko nicaye nari gukora se nagerayo ntabwo bishoboka njyewe sinde wa mukobwa ushobora kubwira umutipe ngo nyine kujya muri salo sinde wa mukobwa ushobora kubwira umutipe ngo nyine yamayinite cyangwa nyine kwambara hoya njyewe ubwanye ngomba kwiyambika ngamiya ngo ndasa neza nagiye gusaba kandi ibyo biva mu mirimo n'umuntu wo wakoze icyo yangaga hagati yo kuvuga ngo kujya mu byo biganiro ubu ni nk'uko turaha wenda yego muri interview no kujya mu mafilime n'ibindi n'ibindi icyo yangaga cyane ni kiye muri ibyo byose byose kuko abashaka ngo nicare mu rugo mve mu rugo nje kumureba mve mu rugo nje mu kazi singe muri studio ku recording ko ndo muhanzi singe kandi nago bishoboka mbagomba gukora akazi gasanzwe nkakora n'ibindi ahangaha hari byinshi byo guhita umuntu yibaza hari igihe umuntu w'umugabo avuga ati jye umugore wanjye ntagomba kuva mu rugo ahagume mu menyeri ibyo ashaka byose ariko ntahafi Shafi nuko yabigenzaga ibyo birashoboka sibyo ariko ibyo ngibyo nekeza ko bikora handi umugore abarwa mu rugo ari umugore n'umugabo mubana sibyo ariko mujye abantu mu giteretana mukiri kwiteza imbere ntabwo wakwishinga ibyo ntabwo bishoboka kuko nawe ubwe ntabwo aragera naharagera ku buryo nshaka kumubwira buri kintu cyose nshaka kime ntibishoboka kandi njye ibintu byo gusaba si ibintu byanjye mu myaka 6 wari umaranye na Shafi none utaza kugira ngo ndambajije ikibazo na amatsiko nigiriye mu myaka 6 wari umaranye na Shafi mwigeze muryama naho nibirabaho imyaka 6 yego wabigenje utakoresheje iteka twageze kubipfamo arabyitwaza ariko niyabyerura ako yibuka isezerano yageze kunsezeranya ko nazigera ndyamana nawe tutarabana ewana nyine agenda agaruka gakeye gake aribwo twongeye turiyunga ahubwo twiyunga tutiyunze ahubwo afite izindi plani ziwe tubafite muri we rero nza kureba nsanga ewana nsanga nakivamo ndambwira ni sasa reka turekere aho ngaho kubera iki wanze kumuha ibyo akeneye kandi uri umukundana ku myaka 6 yose ingana ityo ukanga ko mugira gutya ngo mwishimane kubera ko bwa mbere na mbere ajya kunereta nicyo kintu nabanje kumwiyama namubwiye ni sasa rero byaye n'ibyo abatipe umutipe agutereta ari kine kimugenza utazi utibwira ko uzigera ubona njyewe ubwambure bwanjye oh yes wallahi narayimubwiye ati iki rero yarabyemeye avuga ko nta kibazo nta na kimwe yarambwiye ati okay nta kibazo nza utegereza tubanze tubane iyo wageraga iwe ugiye kumusura haba uko byagenda kose waramusuraga yego reka noye kubyita muri ghetto iwe mu rugo byabaga bimeze bite ugezeyo ibisanzwe ko nyine ushobora gusura umuntu mukaganira tu yagukenera ibyo ngibyo niyo agomba kubimbwira kubera ko nicyo kintu cya mbere namubwiye yego ariko igihe kimwe aravuga ati ndagukeneye urambwira uti wapi uramubwira uti wapi biranga umuntu aravuze ngo uri imana ngo ni igisambo twikomereze so Shafi mwaje gupfa iki kiri serious gituma uvuga uti none birarangiye twapfuye na Shafi utagiye kujya kure Shafi ntabwo azi gufata umwanzuro Shafi abashaka atereta abakobwa bose umukobwa wese abonye amutereta ariko urumva nuko kuba wamwimye namwimye sibyo ni ibiki nanshyire mu rugo muhe njye muhuko abishatse ni ukuvuga ngo wowe yararebaga akabona hari ibyo yakubuze wakigira mu bandi dore nawe akina muri filime nawe niho abana bagurugura igisambo agira ubugugu bw'ibintu erega ibintu utabihagazeho wazashiduka inyoni zishobora kubitwara niyo mpamvu rero nabihagazeho ewana uravuga uti sinagu kuko sinamuha ariko si ibyo mwapfuye wenda twe turimo tugera kandi njye nkubwiye icyatumye ufata umwanzuro wo gutandukana nawe kugenda mu bandi bakobwa urareba uravuga uti umuntu ntibyavamo ntabwo byavamo kujya utikosoye ngo uvuge uti wenda ibyo abura ubundi bavuga ko umugabo iyo hari ibyo yabuze mu rugo ahita ajya kubishakira ahandi none se mu rugo ngenda umugore we se ariko ari umukunzi we ari umukunzi ariko sinari umugore we rero nimba arumva badafite kwihangana byamunaniye aho kujya jarajarajarajare yari gukora ibisabwa tukakora ubukwe tukabana nyine n'umugore n'umugabo ariko byaramunaniye njyewe nkubita mbangura aka kanya ubanye gute na Shafi aka kanya Shafi ni inshuti yanjye muraganira ex boyfriend
aya filime ya wa muvandimwe. Ubundi ari akantu nageze mbona umuntu ari kuvuga ngo umuntu ajya kwita umu ex wawe ari uko mwaryamanye. Rero ubwo nguvuga nimba ari uko bimeze nabwo ari umu ex wanyu. Ufitanye nk'umwana babiremereye. Ushafi nta kintu kinini navuze imbere yawe muri make uretse ubushuti. No, arakivuze kubera ko buri umuntu muba muziranye muba mwarafashe igihe kitari gito muganira mwaranaganira byinshi bitandukanye mukanasangira. So abagize icyavuze nyine mu buzima bwawe ariko kitarenze niko mubana muterera friend. Ariko nawe hakazamo akantu ibyo bintu uvuga ngo byo kuguca inyuma nawe hakazamo akantu kuvuga ngo nawe ubwawe umucinyo ariko menye ko shafa afite abana benshi cyutabivuga nabyo ndabizi ariko mba napfushe nyine nabyihoreye ubafite abana benshi bangahe uzayemubaze gusa ni benshi sumwe urumva mbese wowe se kumwima ukigira mu bandi bakoboye ku ruhande abo njyamo nje ni umva nabo njyamo dore uyu mutipe turakina natumaraje nawe yarakwimye ntabwo namwimye ubwo afite umugore ariko azi benshi uzibeshi filime oya gusa nyine tureke brag sibyo sense ni birebire shafari ko yarambabaje ubwo shafi ajya kuvuga ngo ngiye muci inyuma ahubwo bura nabwo mwasobanukiye kira kiganiro yakoze kira kiganiro kuvuga ngo muci inyuma nukujya he ngo mu biganiro nkuko es niko kumuci inyuma abavuga nabwo ari kumuci inyuma by'umubiri oya ari ugenda ngo uhereze abandi bakoboye nk'uko kamarade ugeze ahantu heza ho kujya umereze abandi bakoboye afaze nahereza undi tubeshyanye ngo turakundana kuko naje gusanga ko twabeshyanyaga yambeshyaga itandatu yose shafi yankunze mu gihe cya mbere yankunze mu myaka ya mbere nibwo yanyeretse urukundo sinageze ariko naramuca inyuma noneho ahubwo amaze kwangirika mu mutwe amaze kubona nyine yabaye umustari ari kwiriruka mu bakobwa umukobwa wese abwiye ahita amwumva byihuse kuko hari umuntu yageze kuvuga ngo abakobwa akunda abastari urumva ugasanga nyine ahuye n'aba bandi bakunda abo bastari bagahita bamwumva byihuse nibwo yatangiye guhinduka. Yeah. Utegeze wemerera shafi ngo uvuge uti rero sheri ibyo nkeneye urabinshakira ubimpe kuko urumva uwo uravuga uti ngomba gukora kugira ngo nibesheho sibyo kuki utamusabye ibyo bintu wagakeneye kugira ngo umwumvire ugume hamwe ntujye muri ibyo adashaka yega nawe aracyishakisha shafi aracyishakisha he ibyo byose uramuzi twe ntitumuzi oya man reka nkubwire sibyo njye nkuko nabikubwiye aracyashakisha sibyo okay afite ahageze ariko kandi hari n'ahandi ashaka kugera kandi ikindi kintu nakubwiye nimba ubyibuka neza njye ntabwo nzi gusaba sinzi gutega ngo umereze ntabwo bishoboka kubera iki se niyo mpamvu ngomba gukora ewana nkakora uko nshoboye kose nkihe icyo nshaka nagiye gusaba tumera nkaho tuganira no ku musozo wakundana n'umuntu utari umusitari cyane umuntu usanzwe ukora nk'ikiyede ugira ute w'umukarani ewana umva nkubwira ikintu cya mbere n'urukundo njye nubwo waba udafite n'igiceri cy'ijana nkukunda nawe ukanyemera ukankunda mani twashaka ibintu n'ibishakwa akanya rero uri singo bya bindi bita ngo ni singa ndi sacika ewana bya hatari abantu twa turi kumwe kuri 5 Guys TV especially abasore mbahaye pass bose se oya nyine uwumva yiyaminiya afite inoti ze cyangwa se atazifite ariko umva afite urukundo afite urukundo